Hari igihe abantu bicara bakabaza ibibazo bisa n'ibitangaje cyane. Hari n'abavuga bati: "Ese umuntu ntiyashobora kubangurira inka cyangwa itungo rikabyara?" Hari n'ababivuga nk'ikinamico, abandi nk'urwenya, abandi bakabibaza kubera amatsiko. Ariko uyu munsi tugiye gukora urugendo, urugendo rutari urw'amagambo gusa, ahubwo urw'ukuri rwa sayansi. Reka dutangire inkuru yacu. Tekereza uri mu isi nini yose yuzuye ibinyabuzima bitandukanye, hari umuntu, inka, imbwa, inyoni n'ibindi byinshi. Ariko ikintu gitangaje ni iki: buri kinyabuzima gifite igitabo cy'ubuzima cyacyo. Icyo gitabo ni DNA. DNA ni nk'amabwiriza abwira umubiri uko ugomba kuba, uko ugira isura, uko ugira ubwenge, uko ugira imisatsi n'uko ukura. Noneho ikibazo ni iki: ese ibitabo by'abantu n'iby'inyamaswa birasa? Hoya, biratandukanye cyane. Ni nk'igitabo cyanditse mu rurimi rw'Ikinyarwanda n'ikindi cyanditse mu rurimi rutandukanye nk'Icyongereza. Ntibisomana neza. Ibanga rya chromosome. Reka tugume mu nkuru. Umunsi umwe siyansi yatubwiye ko muri buri kinyabuzima harimo udupaki duto twitwa chromosomes. Twebwe abantu dufite chromosome 46, ariko inyamaswa siko ziri. Inka ifite 60, imbwa ifite 78, injangwe ifite 38. Urumva rero ikibazo: iyo bibangurirana, chromosome zigomba guhura neza n'uduce tw'ifoto tugomba guhuza, ariko hagati y'umuntu n'itungo ntibihura na gato. Ni nk'ugereranyije guhuza puzzle ebyiri zitandukanye burundu, uruzitiro rutabonesha amaso. Kamere ifite amategeko atagaragara. Hari ikintu siyansi yita species barrier, ni nk'uruzitiro rutagaragara hagati y'amoko. Urwo ruzitiro ruvuga ruti: umuntu azagumana n'abantu, inka zigumane n'inka, imbwa zizagumana n'imbwa, imbwa zizagumana n'imbwa. Ni nk'itegeko rya kamere, ntukarenge umurongo. Niyo mpamvu umuntu n'inka bidashobora kororokana, umuntu n'ingurube bidashobora kororokana, umuntu n'imbwa ntibishobore kororokana. Ariko se inyamaswa zishobora gutangira? Hari aho inkuru ihinduka igashimisha. Hari inyamaswa zimwe zishobora kororokana. Urugero, ifarashi n'indogobe zishobora kororokana, ariko iyi mule, ariko gusa icyo byabyara ntishobora kororoka neza. Ni nk'inyamaswa y'uruvange rutuzuye. Ibi bitwereka ikintu: no hagati y'inyamaswa zegeranye cyane si buri gihe bishoboka ko zororokana. None se umuntu n'itungo byo byashoboka? Intangiriro y'ubuzima. Reka twinjire mu gice cya siyansi y'ukuri. Ubuzima butangira iyo intanga y'umugabo ihuye n'iy'umugore. Ibyo si ibintu bibaho uko byishakiye, hari code igomba guhuza. Ariko iyo intanga itabonye aho yinjirira cyangwa DNA ntihuze, ntihaba ubuzima bushya, ntihaba ubuzima bushya. None tekereza intanga y'umuntu igerageje kwinjira mu mubiri w'itungo. Siyansi ivuga iki? Ntibishoboka na gato. Ni nk'ufite urufunguzo rudafungura urugi na rumwe. Impamvu birindwa na kamere. Hari abantu bibaza bati: "Kuki kamere yabikoze gutyo?" Igisubizo ni iki: kugira ngo buri bwoko bugumane imiterere yabwo. Niba byose byivanga, habaho urujijo mu kinyabuzima, imiterere ikabura, ubuzima ntibukomeze uko busanzwe. Kamere rero yabishyizeho sisitemu y'umutekano w'ubuzima. Siyansi irasobanura neza. Abahanga mu by'ubuzima bamaze imyaka myinshi biga ibi bikurikira: ibyavuye mu bushakashatsi, nta kimenyetso na kimwe cyerekana ko umuntu n'itungo bashobora kororokana. Ni zero possible. Ndetse n'iyo wagerageza, DNA ntibahuza, cell ntizikora, intanga ntizibasha gukora fertilisation. Ikosa abantu bakora mu buzima. Hari ikintu abantu benshi bakora: kwiyumvisha ibintu bitabaho. Bamwe bumva inkuru z'urwenya cyangwa ibihimbano bakibwira ko bishoboka. Ariko siyansi ivuga ko ikintu cyose kigomba kuba gifite proof. Icyiciro cy'inkuru. Ese inkuru itwigisha iki? Si byose twumva cyangwa tubona bibaho mu by'ukuri. Siyansi idufasha gutandukanya ukuri n'ibitekerezo, gusobanukirwa uko ubuzima bukora no kumenya imipaka ya kamere. None rero, nyuma y'urugendo rwacu rurerure, ese umuntu ashobora kubangurira itungo rikabyara? Igisubizo ni kimwe: oya, ntibishoboka na gato, kuko DNA zitandukanye, koromozome zitandukanye, kamere yashyizweho uruzitiro. Niba iyi nkuru yakugiriye akamaro, kanda subscribe kuri Rashim TV, kanda like, kanda share, kuko siyansi ni urugendo rutagira iherezo. Tuzakomeza ubutaha.